Nta kintu wumvishije muri kiriya gihe urashobora kuba yikubisemo umuntu. Umuntu. Kandi ari n'igare cyasi. Ukuntu umaze iminsi ubushomeri bwaranyishe nyine amafaranga Sinagura wabyo. Kandi wibuke, urumva, kimwe cya kabiri n'igira bugitware, wowe uratwara kimwe cya cumi. Mva rwa runtu ahubwo nta n'uwaguye muri, nta nakubeshya ese uyikarita umubonye. Umva rero, urumva, tugiye kugenda tumurebe, urumva, turayagabana turinganiye. Tugende, urumva, tugende twomboka yasinziriye n'ubundi, tugende tuhite turiterura. Kugira ngo arapfuye yasinziriye kimwe igisambo. Shobu ahantu nabaye iki? Yesu Kristo, igare ryanjye si ujyagiye ahubwo mwana we nanikubise hasi ukuntu nabaye we. Reba none igare buse hano ririmo n'imifuka irara noneho papa aranyikiwe, noneho aranyikiwe mu mifuka igare mwana ririmo. Igare ryanjye wowe wajyanye, igare ryanjye wowe wajyanye, igare ryanjye njyana igare ryanjye niwe wari umfatiye igare. Igare ufata igare ryawe. Ngaho yarambwira umuntu mbonye ufite igare. Ubundi kumukureba se watize ku burinzi. Nese njye umva rero nkubwira ababuze amagare bose ni umva nyuma mugabo njyewe ukuntu bigenza, urumva, ngenda yazamutse hano, papa yarantumye utunyobwa hepfo mu rugo, nzamutse hano igare sinzi ukuntu bigenze, sinzi. Mutima Nanjye yanjye niwe urifite. Oya. Mutima yanjye ndi umurinzi wawe. Umva mayanjye, nimba ari nako yitwa simbizi, Ndikukubaza. ngenda byose nsanga igare ryagiye. Kubyuka kwawe no kunyuraho kwa mayanja. Njye nari ngize ngo ngenda ndakurangira simurihe nawe. Aya ni igare ryanjye. None uwo mugabo umuntu ababwira neza ntimwumve. Oya, ntabwo njye ujya uncuka utampaye igare ryanjye njye. Nyuma yanjye ubwira nangwa nibisize. Ariko riratuvuna iriya gare, iri gare tugiye kugenda turye amafaranga. 50 se bayaduha? 50,000 50 ntabwo turi buyafate. Kanumva umunye umva umunyaguriro we. Niba duha 50,000. Do do. Umva rero, manza urive, manza urive. Do irazamuka. Manza urive, manza urive, manza urive, iravunitse. Umva rero, iri gare niba duha 50, ndaguha 24,950. Kongo iki ibintu urimo we ntabwo ubizi, sinjye uryikoreye, hari igare uzi, sinjye uguhetse, ahubwo reka nkwereke 25 njyewe. Kwanza ngaho rifate njye kubibwira nyiraryo. Wakoze wajya wumvika narebe, reka nze nkwereke, reka turize turimo gutya utwaye igice cy'imbere ntwara icy'inyuma. Uganga ni iki? Ariko ntabwo amahembe wawe uyana. Ninde waryibye? Kuba waryibye ntabwo undusha amafaranga, urumva? Njye Waryibye igare, waryibye. Ndashaka gutwara 25,000 na senkani njye nitabibona. Icyiciro cya se ngase ni icyanjye, icyiciro cya se uraba ikinyibiye nka. Baze ngaho rifate njye kubibwira nyirigare, ndabizi ubu Nta kibazo, ntacyo, ni kure urasanga nagiye ngaho ugiye. Bayitonze, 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 aha. Kutagenda. Ubwo amafaranga ni ngiri buyabiri. Angahe? Urayagabana twarigurishije. Oya, barakubarira yawe mu ntoki, wambarira yanjye aho kuba ushaka kwiba. Mbese ubwo wahita bavuga Igare rifite umunyaga nk'uyu. Ubwo bavuga ko twaryibye, urumva, njyewe ngiye kugenda ndigurishe ube wicaye nyine, urumva? None se kandi njye wize urateka bari njye kurigurisha wowe ko bakwiba? Igare iri ni igare n'ubundi, iri ni iryanjye n'ubundi. Ahubwo nanjye nanahafashe. Oya, turarigabana se? Turigabana nyine. Ahubwo tugiye kugenda. Turigabana. Ntabwo bibaho. Rero reka buri muntu afite 25, ese niba 40? 40. Eh. Ntabwo wa 15 ngatwara 25. Reka nkwereke, uduhe 60, uratwara 20, mware 40. Oya, nese ubwo ninde waba wibyiga? Ntabwo bibaho. No, no, Nacyo no. reka nkwereke, rigumana njye njye kubivuga. Oya, aya, garuka, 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 kanda hagati. Rero turayagabana iri gare kuri gare utananiye. Kwanza Genda bikwemera. Kwanza ungusura nawe. Eh. Tunanariparika. Aka kantu se nagake, aka kantu kubise nagake, aka ngaka. Iyi ngiyi bayita Ese kandi ibyo nise mbyemera wa runi. Noneho reka ngende ndasanga narigurishije. Akira tuba tuyarya. Ubwo kizi ko ngo ndi buyagiheho iwe twe nibye igare ngo njye kumuha ku mafaranga. Oya, njye ngiye kugenda ndigurishe n'ubundi nyaryigiyeyo njyenyine. Umva mugabo, umva nkubwire, nagusekurira aho ngaho n'inzoga wanywe zikakuvamo, uri kunywa. Gusonze. Wewe urasanga umuntu uri kunywa mu muhanda ngo igare ryawe. Cyangwa Nawe n'umushinga ngenda na Ramuhambirwa abanje kurimusigira ari ubujiji mfite, ndabizi ko rugiye kurigurisha. Uriya mutipe buranda aracyaryamye hariya. Reka ngende ubu ngubu yataye umutwe, mpita mbimubwira nagamburiramo akantu kasinka ibyo bintu turashwana se. Ntabara wa mugabo, ntabara, ntabara, ntabara! Uyu mugabo asanze amayanja ari kwigendera, igare ry'ubundi iryo jyewe. Ese ko Aho tuze musore wabuze igare. Igare rifite bya bintu ngo ni ibipine bya pinabara. Harimo n'amareyo. Na sitade rifite na Kakari bakoraho gutya. Kakandi. Reka nkwereke. Uragura akantu heho. Ngenda kagura. Uzi se umuntu warijyanye? Utabeshyera wenyine. Urutse se ahubwo Rwanda. Umva nkubwire, wewe urakagura. N'ayanjye Ngenda arimo. kugura N'ayanjye umutsima arimo. umwe noneho tugenda ujya Uragura umutsima. N'ayanjye arimo wa n'ayanjye. 200. Imitsima itatu. Winyibagirwa, n'ayanjye arimo. Sinyemereye imitsima ibiri, uyu mugabo se anyemereye imitsima ibiri. Reka mbabwire. N'ibiri ndayigura 200. Kugira ngo adakomeza kukugira, reka mbagire inama. Aya, mureke njye nigendera, nigendera. Wowe tonze hano hirya hariyo igitipe, mwagenda mukakireba. Njye nsubiyeyo yatavuga ngo ni njyewe utumye bamufata abo. Tinya ibigare. Araryito wabona. Utambeshya, nawe kubwira ngo utambeshya, utabyuka umfatira. Wa mugabo we. Ntuye mutanteye umwaku, nteye amahe, ndabanywa. Ndabanywa, ndabanywa, njyewe ndabanywa. Mbese ngiyi singuwe, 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 singuwe.